Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi, nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tububakira amazu meza nk'iyi ngiyi, ndetse mu buryo bwihuse kandi butabahenze. Si ibyo gusa, kubera ko tubafasha no kumanaginga imitungo yanyu mu byo twise property management, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Komeza rero ukande subscribe, komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner, tujya tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko rero muri kubibona ku masikirini yanyu, turi kubereka inzu nziza cyane ya etaje ikiri nshyashya. Ni inzu nziza ya etaje ikiri nshyashya, iri hano Kicukiro mu Kagarama, ahazwi nko ku Muyange. Ni inzu rwose iri kuri kaburimbo, turimo turayigurisha kandi turayigurisha amafaranga makeya ugereranyije n'agaciro kayo nyirizina. Iyi nzu rero, ntabatindiye mu magambo, ndagira mbabwire ko ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine cyangwa se igikoni cyiza cyo mu nzu gifite na stock. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite annexe yo hanze, twavuga ko ifite icyumba twakwita icy'umukozi, igikoni cyo hanze, stock, douche na toilette byo hanze, ndetse n'ikigega cy'amazi gihagije. Mbibutse kandi ko iyi nzu buri cyumba gifite ibaraza cyangwa se balcon. Iyi nzu rero ni inzu ifite jardin ihagije ndetse na parking bihagije, akaba ari inzu turi kugurisha mu by'ukuri amafaranga make cyane ugereranyije n'agaciro kayo, ugereranyije n'aho ibibanza bigeze, ugereranyije n'amafaranga yagiye kuri iyi nzu. Iyi nzu irahendutse cyane, kubera ko irashaka 230,000,000 zonyine z'amafaranga y'u Rwanda, 230,000,000 kandi ziganirwaho. Ni igiciro wowe ngwino uyisure, uyishime, ubundi uvuge uti: "Ngewe natanga aya n'aya." Ni imari. Tubahaye ikaze rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Wakunze iyi nzu waduhamagara kuri nimero zacu umaze kumenyera, arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kuko mushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, arizo Instagram, Facebook page cyangwa se Twitter cyangwa se X, TikTok, YouTube channel ariyo iyi nyine, na channel ya WhatsApp. Hose hose twitwa Nzuri Market. Komeza ukande subscribe, komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Tubahaye ikaze. Ciao ciao.